Abantu benshi muri iminsi barimo barumva monkeypox icyorezo abantu benshi barimo bumva nyine baracyumva bikira ahantu kure cyane nkuko covid twayumvaga mu 2019 nk'umwaka wa 12 nigeze gukora ikiganiro mvuga kuri manuza kuri covid abantu barangira ati sha nawe uzi gutera ubwoba ibintu ntago bishobora kugera inahanga monkeypox no turacyayumvira ahantu kure cyane ya iri kure wenda ishobora no kubifite ubukana butari nk'ubwa covid kuko indwara buri indwara ibifite ukuntu kwayiteye ariko iracyari kure cyane yacu turifuza ko yanahaguma ntitugereho ariko ni icyorezo dukwiye kumenya abantu benshi batekereza ko ubwo ari cyaduka ari indwara yavuba hanga hasibyo monkeypox ni indwara ya kera ni indwara bitekerezwa ko ngishaka kuba yarabonetse mu myaka y'igihumbi magana ane magana atanu ari igihumbi magana ane na magana atanu gutyo cyakora ingero za hafi cyane abantu bibuka ni mu gihumbi magana cyenda na mirongo itanu n'umunani ubwo yafataga yagaragaraga igaragajwe na laboratoire zitandukanye zavuraga inyamaswa ariko laboratoire zigaragaza yuko ishobora no gufata abantu icyo gihe yagaragaye mu bihugu byari birimo bikorerwamo ubukoroni nko muri Afrika na he hose muri Aziya ubundi bitekerezwa ko ngo bwa mbere monkeypox yagaragaye muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo mana yanjye Congo yaragowe murabizi yuko buriya niho habonetse Ebola bwa mbere ubwo ni no hazaboneka ni naho hagaragaye monkeypox bwa mbere ariko nanone kuvuga yuko ariho habonetse kese ya mbere ntibivuga ko ariwe muntu kariho hari hari umurwayi wa mbere nuko gupima wenda ariho byatangiriye gusa mu bihugu bitandukanye nka Liberia Nigeria Cote d'Ivoire Sierra Leone hagiye hagaragara kese ku buryo mu myaka y'igihumbi magana cyenda na mirongo inani na gatandatu hari hamaze kuboneka abantu magana ane muri ibyo bihugu mvuze barwaye monkeypox iyo ndwara rero sasa ni bwoko ki uyu munsi turimo turavuga mu Bushinwa haragaragaye kesi n'iyi mu bihugu byabaru nka za Dubai hari iyi ngiyi hariya hari ibi ngibi ariko se imeze ite ihagaze ite uyu mukanya nahoze mbona inkuru ziri current zivuga yuko abantu bagera kuri mirongo cyenda ubu ngubu nibo barwaye ba monkeypox barwaye bate bararembye ntibarembye se umuntu yapfa ntiyapfa ni icyorezo gikanganye bimeze bite kubera iki iyi ndwara yitiriwe monkey iyi virus reka turebe gatoya ku bijyanye na ok reka mbanze mbabwire kwanze ukuntu ubu ngubu bimeze current affairs ukuntu zimeze mu minsi nk'ibiri ishize ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima ni OMS ryatangaje yuko rimaze kubarura kese zigera kuri mirongo cyenda z'abantu barwaye iyo ndwara cyangwa se bafite ibimenyetso bya monkeypox benshi muri abo bantu bari muri leta zunze ubumwe za Amerika Canada Australia Israel n'ibihugu cumi na bibiri byo mu bumwe bw'uburayi ibyo ngibyo nibyo bibarizwamo kese mirongo cyenda z'abantu barwaye monkeypox hari izindi kese makumyabiri n'umunani bataremeza neza niba ari iriya pox nyine cyangwa se niba ari ubundi burwayi ariko barabasuspecting barabakeka ko barwaye iyo ndwara aho rero umuryango w'abibumbye uhagaze ubu ngubu ni uko monkeypox ni icyorezo kandi cyadutse ariko uhagaze kuri stand yo kuvuga ngo ntabwo ari icyorezo gishobora gukomera cyane gusa icyorezo cyose iyo cyandura gishobora kumvaho kikakujyaho kikajya kuri uriya gishobora kuba ikibazo kuko abantu bo bahora bahura transmission zigomba kuba byanze bikunze cyakora igituma abantu batayigirira ubwoba cyane ni uko amateka ya monkeypox guhera mu kinyejana cya makumyabiri gisa naho monkeypox itahangayikije cyane keretse ihinduye buriya ikibi cya virusi zikora ibintu bita mutation ni ukuba wenda virusi uyu munsi katurebe yanduriraga wenda nko mu macandwe ni urugero cyangwa mu matembabuzi tuvuge ejo igahinduka igatangira kwandura nko mu mwuka bibaho cyane kuri virus cyangwa se ikaba yanduraga nko mu mwuka ejo ikaba yakwandura ahandi hantu buriya ntibizagutangaze nko mu myaka myinshi izaza hari igihe nka VIH sida ishobora kuzandurira nko mu mwuka bikava hari hasi yandurira cyangwa mu maraso ikahindura virusi niko ziteye gusa bisaba igihe kinini ngo zikore imitasiyo ntawe uzi neza niba monkeypox yakora imitasiyo ubungubu ariko aho stand ya OMS uyu munsi nuko ni icyorezo nibyo ariko kidakomeye cyane mbese kitagereranywa n'ibyorezo byatuma abantu bafunga amazu bagahunga bakagira gute gusa attention umuntu uyirwaye amererwa nabi my friend urebye nk'amafoto ukuntu umuntu aba ameze mu maso ku ntoki ye hose yarwaye nyine yarwaye
ziriya pox cyangwa se bura bushita ubona umuntu amerewe nabi cyane bitera umuriro mwinshi cyane bitara kwangirika ku ruhu bishobora gutuma umuntu agira pressure y'amaraso ni byinshi cyane cyangwa bikanatera izindi ndwara z'imbere mu mubiri monkeypox nubwo bwose stand ya OMS ivuga yuko itaraba indwara ikomeye ariko still ni indwara erega covid ijya kuza nubundi no baravuga ngo nta kibazo baje kwemeza ko ari icyorezo covid maze nk'amezi nk'atatu iri hanze angaha yaratangiye no guhitana bamwe muri smart case monkeypox iyi ndwara reka ngendere ku nkuru yanditswe na Jazeera mu minsi ibiri ishize no itatu bari kuvuga kuri monkeypox ariko bashyiramo kotsi z'umuryango w'abibumbye mu ishami rya OMS abantu 92 nizo keza ari zimaze kwemeranywa aho neza ko abo bantu barwaye monkeypox izindi kesi 28 zarakekwaga ibihugu 12 by'umuryango w'abibumbye bikekwa yuko hagiye hose hagaragaramo abarwayi ba monkeypox amakuru ahari nuko iyi monkey yavuye kuri monkeys nyine nkuko yitiriwe iboneka mu myaka ya kera muri za Republika ya Demokarasi ya Congo nabikubwiye muri za Côte d'Ivoire muri za Sierra Leone n'ahandi hose ariko ubu ngubu transmission ni human to human umuntu ku muntu uko rero uburyo ibintu bimeze nuko ubu ngubu ari indwara isa naho iri bayita ngo ni icyorezo cyo mu burengerazuba no hagati muri Afrika ariko bishobora kuba byatangiye no kuba kwibeshya kubera ko niba ibihugu 12 byo mu Burayi bifite indwara ya monkeypox nta mpamvu yo kuvuga yuko ikiri ibice by'uburengerazuba no hagati muri Afrika kubera ko ahubwo aho ngaho ubu turi kuvugana nta kese nyinshi zihagaragara icyo umuryango w'abibumbye gukora no gukora ubushakashatsi kuri iyi ndwara kubera yuko hari ubundi bushakashatsi bwari bwarakozwe mu myaka ya kera ariko ntabwo buhagije ikindi nakubwira nuko impamvu iyi ndwara atari na nshyashya isanzwe ifite vaccine ifite urukingo iyi ndwara isanzwe ifite imiti ukuntu bayitreating ubwo buryo burahari ahubwo ikibazo nuko nkuko nabikubwiye virusi irahinduka igenda ihinduka ishobora guhindura ikora mutation kandi singomwe ngo virus ikore mutation mu myaka 35 kuko na covid mwarayibonaga yuko yakoraga mutation uyu munsi hakatukaba turwaye delta ejo tukarwara omicron tukagira gute bigenda bihinduka iyi ndwara ya monkeypox nayo hari impungenge yuko ko yavurwaga mu myaka 1958 byahindutse icyo niyo worry yonyine nicyo kibazo cyonyine gihari naho ubundi uburyo bwo kwirinda kwivura kugira gute birahari gusa ikibi cyayo nuko yandura bikagaragara bitinze impamvu gago bitinze ni iyihe ejo bundangaha umwe bw'uburayi bakimara kubona yuko hari indwara yitwa monkeypox yateye baravuze ati ariko Britain mu Bwongereza muri ko 2018 kese nkizi mwazibonye ziriya yari monkeypox Israel mwabonye kese nkizi Singapore mwabonye kese nkizi ngizi baravuga bati kwanza izo kese za monkeypox hari ahantu zagaragaye imbere yuko covid iza abantu batarakora lockdown ikibazo rero gihari ni imyitwarire ya virus iyo arangije kugira mu bantu kuko ishobora kugira mu bantu ikituriza ubundi ikabagira mu bantu igasizora nka covid biterwa ariko kugeza ubu stand y'umuryango w'abibumbye niyo tugenderaho cyane cyane ni urwego ruri international rwita ku bijyanye n'ubuvuzi n'indwara bavuga yuko ari icyorezo nibyo cya outbreakinze ariko kidakanganye nka covid-19 uri kumva smart case uri kumva kiss FM 102 n'ibice bitatu hamwe na Jean Tijedeo bwa mbere na mbere abantu batangira kwita cyane kuri monkeypox hari mu 1970 yego yagaragaye imbere ariko abantu bakabona ni indwara idakanganye cyane bayibonye muri za monkeys muri Republika ya Demokarasi ya Congo bigaragajwe na kaminuza ya Sacramento ariko ntabwo abantu babonaga yuko ari indwara ikomeye gusa abashakashatsi bari babahanga mu bya veterineri cyangwa mu kurinda amatungo no kuyavura bavuga ko indwara ishobora no kuba yafata abantu ahagana rero mu 1970 nibwo noneho indwara neza yatangiye gufata abantu baranavuga bati icyorezo gishyashya cyaje uyu munsi umuntu akubaje ngo ese monkeypox ni icyorezo gishya cyangwa si gishya ntabwo ari gishyashya kubera ko nyine umuntu wa mbere yamufashe mu 1970 no mu bihugu bitandukanye byari nakubwiye byo muri Afrika niho yagaragaye bwa mbere uyu munsi
Turimo turavuga yuko hari ibihugu birenga 16 ubwo byanarenze deja bimaze kugaragaza yuko hari kese nyinshi z'abantu barwaye monkeypox ariko byinshi muri byo bihugu n'ubundi bigeze kwirwara mu bihe bitandukanye hari symptoms rero cyangwa se ibimenyetso ku muntu warwaye monkeypox ikintu cy'ambere bakubwira yuko wamenya ni igihe ufite umuriro buriya bushita cyangwa se akaba nabo byita ibembe ari kubanza ari ubushita hari pox no bushita buriya bushita bufata mbere yuko bufata umuntu ugatangira no kugaragara habanza kuza duke tugafata ahantu hari bizarre mu isura hehe hose ariko ikintu cy'ambere ugomba kugira ni umurijo ikindi umuriro rero waje watangiye kukubita fo umubiri wawe utangira guhinduka bitewe hari umubiri uhinduka ukaba nk'umukara cyane abantu b'inzobe hari kuno umubiri wawe uhinduka aho kuba inzobe ugatukura cyane urahinduka ushobora guhinduka mu buryo umwe cyangwa ubundi ariko ubwo iyo uri guhinduka nako aba hari kuza amabuto noneho bwa bushita bugatangira kuza biza ari binini kandi ubona bibigimbye hatari mikino ku ntangiriro nta kintu kiba kirimo virus birimo igenda rero igaragara inyuma ikindi nuko umuntu atangira gucika intege mu mubiri ku buryo bugaragara hari abantu bamwe bakimara gufatwa n'iyi virus bahita bagira ibicurane bagakorora cyane bakagira ama influenza ama flu bagakorora bagitsamura cyane ubundi nanone bikajyana no hari abagira umubiri ugacika intege ku buryo amagane nk'iziso nk'urugane isohora imyanda itangira gukora idafite control ukajya ukadiara ukagira gute ukihagarika kenshi ibintu nk'ibyo ni ibintu nk'ibyo gusa nanone abantu attention ntago barwara kimwe harusha kurwara mu buryo umwe cyangwa umundi ariko hari imenyetso bihurirwaho ikimenyetso cy'ambere ni kuba ufite umuriro mwinshi kuba umubiri wawe wahinduka uko wasaga hari ukuntu umubiri uhinduka ukabibona ko wahindutse c'est pas normal hari ukugira noneho bwa buhiri bukaza noneho bukagaragara inyuma kandi noneho iyo buri kugenda busa naho iminsi yicuma ubuheri bubagaje nta kintu kirimo ariko hatangira kuzamo matiyeri z'umuhondo namwe murazumva yes ikindi kintu abantu benshi bavuga yuko bahuriraho utangira kugaragaza ibimenyetso byo kwandura mu mubiri yaba kwandura kw'amaraso yaba kwandura ko kumumiro wa imbere ukagira infection zihuta kubera ko umubiri wacitse intege uha ikaze ama virus menshi azana infection muri wowe ubundi bakavuga yuko hagati y'iminsi 17 wanduye iyi monkeypox ushobora guhita ubona ibimenyetso mbese ushobora guhita bigaragara ko urwaye hagati y'iminsi 17 gusa hari gihe bitewe ushobora no kugaragaza iyi virus kugera ku munsi wa 21 akaba ari gwabona ibyo bimenyetso byose. Igali is number 1 hit music station Kiss FM ni komeje gutega amatwi hamwe na Gentil Gedeo turi muri Smart Kiss. Uburyo buzwi monkeypox yanduriramo ni uguhura kw'abantu bahura bagahuza nk'umwuka bagahuza nangiye kuvuga ngo bagahuza ibindi bice. Anyway ariko nyine urumva kubera ko ari ikintu kiba habaye contact hagati y'abantu n'abandi nuko abantu bashobora guhumeka ariko se gusomana ntago abantu baba bahuye n'ubundi byose guhumeka hagati abantu bari guhumeka iyo umuntu ahumeka hari droplets burimo udutonyanga duto cyane abantu bashobora guhererekanya cyangwa akadusiga ahantu undi akadufata turadutonyanga tuba dushobora kwanduriramo virus ya monkeypox ni kimwe nanone no kuba abantu bakoresha ibikoresho bimwe nko gutizanya imyenda gutizanya nk'ingofero ibintu abantu bibakora ku mubiri cyane cyangwa indi mpamvu yatuma haba contact y'umuntu n'undi ya ubwo nabya bindi mwari mukyetse ntigeze mvuga nabyo bishobora kuba j'imagine impamvu ariko ni contact nicyo kintu kizwi kugeza ubu ngubu ikindi rero umuntu se ashobora kwicwa na monkeypox oya monkeypox ni virus kugeza ubu ngubu abahanga bamenyera iby'amavirus bavuga yuko itakwica abantu benshi barwara monkeypox baranikiza virus irikiza nyuma y'igihe runaka gusa nanone ntabwo wabyizera ni byiza ko buri kintu cyose kigufashe nk'indwara ku mubiri wawe ugomba kujya kwa muganga gusa nanone
hari ubushakashatsi bwakozwe mu minsi yashize bukozwe na kaminuza ya Cambridge ivuga yuko 5% by'abantu bafashwe na monkeypox bashobora gupfa. Ubushakashatsi ni uguteganya kwa gihanga, ntabwo biraba. Ariko mortalité, taux de mortalité, uburyo iyi virusi yica ingana na 1%. Nuva ko ya 5% ni uguteganya gusa, ariko ubundi as per now ubu tuvugana taux de mortalité iri kuri 1%. Ibirenze aho ngaho ni ibindi. Wenda nyuma virusi zahinduka cyangwa ihindura uburyo yabagaho cyangwa ikora imitation cyangwa bigende gute, ariko kugeza ubu ngubu ntabwo ari kenshi cyane umushaka kwicwa n'iyi virusi. Icyo agukora urarwara, ariko Cambridge navuga yuko abantu benshi bari ikiza ntago bijya kwa muganga, gusa ushobora kuba umunyamwaku ukaba muri 1% ry'abantu bapfa, cyangwa se ukaba muri bari 5% by'abantu bashobora kuzapfa bishwe na monkeypox. Uri kumva Kiss FM. Hari abantu benshi bibaza, none se monkeypox ije nyuma gato yuko turuhutse COVID-19? Ibi bintu hari ahantu bihuriye kubaza ikibazo nk'icyo. Izi ndwara ebyiri ni ibyorezo ariko ziratandukanye cyane. Impamvu ya mbere ni uko monkeypox ubundi igeranywa n'izindi pox zitandukanye, hagiye haba amapox menshi. Hari igihe mu Burayi buriya hanyuma y'intambara ya mbere y'isi imyaka y'1917, hari igihe pox yari igiye kumara abanyaburayi, ibyiswe ngo ni ubushita bwitwa gutera peste noire. Hari igihe yari igiye kumara abanyaburayi, si n'ubwa mbere, kuko no mu myaka ya kera, mu myaka y'1500 na za 1900, mu gihe cy'aba mugabo bita Beethoven bari abatipe, igihe bari bariho hari ibibazo bikomeye cyane. Ariko ntabwo zitwaga monkeys nyine, ntabwo zitirwaga monkey, gusa pox ni zisanzwe. Ni ukuvuga iyo urwaye monkey pox ugaragaza ibimenyetso inyuma uruhu rurangirika n'iki byose. Mu gihe covid nyine ni flu, ni ibicurane, zira virusi zitera ama COVID-19 ni kimwe nk'izitera SARS-CoV 2003 byagaragaye muri 2003 na 2004 gutyo, bigenda bitandukana. Ariko ari ama virusi bayita grippale, ni virusi nyine zo zitera nuza flu zo mu guhumeka nabi, kwangirika kw'imyanya y'ubuhumekero, ibicurane nyine kwa nk'abiriya by'ibiguruka byose biri mu mavirusi amwe n'ama grippale yose. Ariko kingi ya monkeypox iyo ni virusi, ibimenyetso byo bigaragara inyuma ukabibona, umuntu yazanye ubushita biragaragara, yacitse intege nyine, ubwo buhita bugaragara inyuma, nta hantu na hamwe bihuriye uretse ko bije bikurikirana, kimwe kivuye ikindi kiraza. Ariko nibinakurikirana kubera yuko na mbere ya covid iyi monkeypox yari ihari, cyakora idafite ubukana bwinshi, nicyo nakubwira. Ntuzabyitiranye rero, nta hantu bihuriye, cyakora ariko izo zone conspiracies, hari abantu bamwe bavuga bati wenda abazanye COVID-19 nabo bari kuzana monkeypox, ibyo simbizi entre parenthèses, gusa biravugwa. Ikindi ni uko nahoze mbona ejo bundi barimo bavuga ngo itsinda ry'abahanga ry'abakire nako barimo ba Bill Gates n'ibiki, ngo nibo bari kugenda bazana ibyorezo by'uruhererekane, kubera ko ubundi abantu bari babizi yuko ngo nyuma ya COVID ashobora kuza ikindi cyorezo, byanavuzwe cyane, bakavuga wenda ngo yaba ari monkeypox iri kuza. Ariko ibyo ngibyo nanone, attention, ce sont des rumeurs, ni ibintu nyine utamenya, ni ibintu bivugwa abantu bakwirakwiza amakuru, ariko igihari ni bya bindi nakubwiye. Monkeypox ni virusi ihari, bivuga ko itica cyane, bivuga yuko yandura habaye contact, ibintu nk'ibyo. Ibindi bisigaye sijye mbikubwiye, uzabisome nka rumeur, cyangwa se ntihagira ikindi menya, nacyo nzakubwira muri Smart Kiss 102.3 Kiss FM.